We, akasha abagabo barabuze. Ariko se ibaze nka Nyirangaza ari ngize amahirwe nkabona nk'umugabo akambwira ngo muririmbire, ukuntu ngira nk'ijwi ribi namuririmbira irihera. Ariko reka ngerageze numve. Inyoni yaridutse iri mu giti ibwira Mukamana: "Ndaguha inzoga ariko nabyaye ndabikoraho, ariko nabyaye ndabikuraho." Ahangaha yahita yemera. Haki ya Mungu, kajye gushakisha ndebe. Umuntu ugiye kuba uwa mbere turamuhemba supadipe. Ugiye kubara rero: rimwe, kabiri, gatatu, rimwe, kabiri, Uhagaze. gatatu. Ntabwo uvunitse sha. Uyu niwe wabaye uwa mbere kubera ko yanavunitse. Urabona uyu nguyu yavunitse, uyu nguyu niwe uraba uwa mbere. Hasi buri ukundi wahagurutse, haguruka shaka mwese turaguhemba wingwengeje. Ibyanjye ndabiri hano, baraza kuntwara cyangwa mu ntege imodoka murantwara. Igiceri cy'ijana se? Cyahagurutse niba nicyo nakoreye cyangwa bazi byizane mbanze nyibike. Akira ijana, niwe wabaye uwa mbere. Uretse kuri gutwara umurwayi nawe, uretse nagurutse neza. Mushyire ibintu byanyu hano banze mbabwire. Urabona mwana, umukipe niwe ugomba kuba uwa mbere. Tugiye kumuha ijana, tumuhe n'iki gipine kijyanye, sibyo? Hari utari kubyumva neza? Akajya waje bwa mbere imbere mani nanga gute ari we wigwishije ahangaha? Inyoni yaridunze iri mu giti ibwira Mukamana. Ubu se twamushyira mu marushanwa mwana? Sister, se wamenya ibintu by'amarushanwa si yo gucunga ikiziga? Reka tumuhe. Kereka nimba harimo umuntu wavamo umugabo, ariko mwese ndabona muri abana. Mureke nkomeze nibigumire muri iyo. Mwese uri umukobwa cyangwa uri umumama? Urabona ndi iki? Uyu Wowe? nguyu ni umukobwa bro, uyu si umukobwa arasa. Uretse nkuremo None se rinete. urakize? Uretse ntabwo nkize, bureka nkuremo rinete. Agakobwa kamwe mu bahungu Ijana, agakobwa kamwe mu bahungu ijana, agakobwa kamwe mu bahungu ijana kaba gasa nk'iki, agakobwa kamwe mu bahungu ijana. Agakobwa kamwe nyine mu bahungu ijana. Ahantu ujya. Namwe muzi kuyiririmba? Bumvikane. Bayiririmba gute? Bumvikane, ntabacike. Nta nubwo mubizi. Ntabwo aducika. Ntabwo mubizi no kuririmba. Nawe nyine, agakobwa kamwe mu bahungu ijana. None? Gusa urumva waducika? Ntabwo waducika. None se ko bavuga ngo agakobwa kamwe mu bahungu ijana ngo kaba gashaka iki, bagatera sida, namwe murashaka kuntera sida? Oya, ntabwo. Sida. Eh. Utubonyemo abarwayi Uyu ba nguyu wa sida. ni sida yigendera nawe noneho. Aha ni Uri kwa muganga impunzi, turi se. mundeke. Aza ni kwa muganga. Uzi kugira ngo tumurekure agende, buri muntu agiye kujya amuhobera. Ngatangira kuri njyewe. Muhobera, ariko uzi ko ari ibyo. Ngaho ni mube tayari mbahobere. Ngamuhobera. Ni mube tayari. Abanza njyewe. Nimwipange neza. Ibyo wabaye uwa mbere. Banza njyewe. Oya, nimwipange neza, nimwipange neza, nimwipange neza. Nimubigira akavuyo. Tujye ku murongo. Oya, ku murongo sha. Nyine ndi ku murongo, ndi kuwa mbere, ndi kuwa mbere nyine, ndi kuwa mbere ariko. Njyewe ndafata inkoni.